Shuti mukunzi wagakiza akadomo oroge n'ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'Imana abane nawe. Muri kumwe na Pastor Desire muri iki kiganiro nkuko mumenyereye. Turiho turiga ku mbaraga zikubye kabiri. Iyo tuvuga imbaraga zikubye kabiri, tuba tuvuze ko dukwiye gusaba imbaraga z'umutima muri iki gihe tugashaka imbaraga zikubye kabiri. Twifashishije urugero rw'urugendo rwa Eliya na Elisa. Igihe Eliya yaragiye gutandukana na Elisa, yaramubwiye ngo mpa imigabane ibiri y'umwuka wawe. Kuki yamusabye imigabane ibiri y'umwuka wa Eliya? Nuko yarazi ko agiye gusigarana akazi gakubye kabiri ako Eliya yakoze. Turiho turareba ibitangaza 16 Elisa yakoze mu gihe Eliya we yakoze 8 gusa. Bibiliya iravuga ngo igihe bari bagiye gutandukana, yaramubwiye ngo ntumbira ukareba uko ndi bugende, izo mbaraga uri buzibone. Murabizi ko yaje guhabwa umwitero wa Eliya, hanyuma agatangira kuwukoresha, Imana igatangira gukorana nawe ibintu bikomeye. Ubu tugeze mu gitabo cya kabiri cy'Abami, ibice 4, umurongo w'8 kugera ku murongo wa 18, havuga inkuru y'umushunemukazi. Uyu mushunemukazi yari atuye ni munsi y'umusozi Karumeli, ni mu kibaya kiri hepfo aho. Hanyuma Elisa yajyaga hanyura agiye mu murimo w'Imana ari kumwe na Gehazi. Bibiliya iravuga ngo uyu mushunemukazi yaje kuvugana n'umugabo we, aravuga ngo uyu muntu w'Imana uhora unyura hano agiye mu ivugabutumwa bimuruhije. Murabizi ko kimwe mu bintu bikomeye ni umurimo w'ivugabutumwa. Igihe yahanyura yarashonje, yabagarushe, yabaga yagenze urugendo runini, yabaga yakoresheje imbaraga nyinshi. Hanyuma Elisa yabagananiwe pe ari kumwe na Gehazi. Uyu mushunemukazi avugana n'umugabo we ko bakwiye kumwubakira inzu yo hejuru. Hejuru bakamwubakira icyumba cyo kuruhukiramo. Hano nagira ngo dutekereze kuri iki gitangaza inyiturano yo kubona umwana, ariko mbere y'uko tuvuga uko Elisa yatanze umwana muri uyu muryango, kuko ntabwo bari bafite umwana, nagira ngo maze mvuge ko aba bantu bari abantu b'Imana. Bari bazi Elisa, ntibamumenya nka Elisa gusa, ahubwo bamenya imbaraga z'Imana zimukoreramo. Bamenya ko imbaraga z'ubumana ziri mu buzima bwe. Iyo uzinanye n'umuntu w'Imana ukamenya ko umuntu ari umuntu w'Imana koko, yera imbuto ukijijwe uwo muntu, ni byiza ko aba inshuti yawe kugira ngo uzamukureho umugisha. Niko bigenda. Nyuma ya Mose hari Yosuwa, nyuma ya Eliya hari Elisa, nyuma ya Yesu hari intumwa, nyuma ya Paulo hari Timoteyo. Nagira nkubwire ko ni byiza ko Imana iguhuza n'abantu bazima mu buzima bwawe, kugira ngo bazagufashe gutera intambwe za ngombwa kandi ubagirireho umugisha. Bibiliya iravuga ngo bamwubaka inzu hejuru. Hejuru ni hehe? Hejuru ukwiye kuba ufite abantu muri inshuti mu mutima wawe, muri iki cyumba cyo hejuru mudahuzwa n'iby'isi gusa, ahubwo muhuzwa n'ubwami bw'Imana. Paulo yaravuze ngo niba mwarazuranywe na Kristo, mushake ibiri hejuru aho Yesu ari. Niba waramenye Kristo nk'umwami n'umukiza, ntabwo ukwiye guhura n'abantu muganira ibintu by'isi gusa, ibintu ibyadutse, ibigezweho, ahubwo ukwiye kureba umuntu mwungurana mu buryo bw'ubugingo, hanyuma abo bantu bakaba bari hejuru mu mutima wawe, ukabubakira icyumba cyo hejuru. Abo bantu ni abantu b'ingenzi, abantu batavuga amatiku, abantu batavuga urwenya, abantu badahura banegurana, abantu muhura muvugana ibyungura ubugingo, ibizabageza i Siyoni, ni abantu b'ingenzi. Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo baravuze ngo muri iyi nzu yo hejuru bashizemo ibintu bine. Icya mbere, Bibiliya yavuze ngo twubakira kumba hejuru y'inzu tumushiriremo uburiri. Uburiri bisobanuye kuruhuka. Ese iyo abantu bakugezeho babona uburuhukiro? Iyo abantu bakugezeho babona ahantu ho kuruhukira? Ese mu nzu y'umutima wawe wacumbikiyemo abantu bangahe? Ushobora kuba udukurikiye muri inyigisho, uri umusore cyangwa uri umukobwa udafite n'inzu, cyangwa se utarubaka, nawe uba uw'abandi. Ibyo ntacyo bitwaye, ahubwo mu nzu y'umutima wawe, kuko turi inzu z'umwuka wera, ucumbikiyemo abantu bangahe? N'abantu bangahe usengera? N'abantu bangahe ufitiye umutwaro? N'abantu bangahe ukora ibishoboka byose ngo batere intambwe za ngombwa mu gakiza? Bibiliya iravuga ngo bamushiriyemo uburiri. Uburiri
bisobanuye kuruhuka. Iyo abantu bakugezeho bararuhuka. Iyo abantu bakugezeho bagubwa neza, ntabwo ari uburiri gusa, ahubwo bashizemo n'ameza. Ameza ni ugufungura. Ndibuka ko mu myaka itambutse, iyo umuntu w'Imana yagusuraga, wahita uzana Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo, hanyuma ukamwakira, mugafa akakubwira ibyururutse umutima, akakubwira ibirimo kumufasha. Ariko muri iki gihe hari ubwo umuntu agusura akakubwira baguye n'abahagaze, akakubwira izuba ryavuye n'ibintu bimeze nka gutyo gusa, ntakubwira iby'ubugingo buhoraho, ntaguhe ifunguro ry'umutima. Bibiliya avuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye kandi rifite ubwenge bwose. Dukwiye kuba turi abantu bafite ahantu uburuhukiro, hari ahantu ho kuruhukira. Mu by'ukuri hari uburuhukiro mu mutima wawe, harimwo uburiri, harimo n'ameza. Hanyuma ikindi bashizemo n'intebe. Intebe bisobanuye icubahiro, bisobanuye intebe isobanura ibintu byinshi. Ntekereza ko aba bantu bakunda Imana, bakorera Imana, bafite umwanya, abantu muhujwe n'ubwami bw'Imana, n'abantu b'ingenzi mu buzima bwabo, bakwiye intebe mu mutima wabo, bitari agahararo. Hari abantu bakundana urukundo rw'agahararo, agakunda umuntu kuko bahujwe na business, bahujwe n'ibindi, ariko mu by'ukuri akaba adafite intebe mu mutima wawe. Ukwiye kuba aba bantu bafite intebe mu mutima wawe. Ikindi ni igitereko cy'itabaza. Igitereko cy'itabaza bivuze gushyira ibintu byose ku mugaragaro. Hari igihe umuntu akwereka hano yaguhishe hano, hari igihe umuntu akubwira yego yakubwiye oya, agaseka adasetse. Ariko abantu b'Imana ibintu byose biba biri ku mugaragaro, ntabwo bagira ubujyanye, ntabwo bagira ubucakura. Niko uyu iki cyumba bagiteguye. Hanyuma Bibiliya yavuze ngo uko azajya aza buri gihe ayabona aho kuruhukira. Nyuma y'igihe Elisa yaje kuvugana na Gehazi, baravuga ati uru rugo rwatwakirirwa tugirira neza, ni iki twabakorera? Gehazi aravuga ati muri uru rugo nta mwana uhari. Bibiliya iravuga ngo Elisa arabahamagara, hamagara uwo muryango, aravuga ngo mwatugiriye neza, muraducumbikira, muri abantu beza, ariko twifuza kubahitishamo, tubahe amahirwe, tubavugire ku mugaba w'ingabo kugira ngo mubone uburinzi, tubavugire ku mwami mubone ubutunzi. Baravuga toya, twe twishaka kwibera mu bacu. Hanyuma arahanura aravuga ngo umwaka ugeze aho uyu ugeze uzaba ufite umwana w'umuhungu. Yabahesheje umwana w'umuhungu. Umwana w'umuhungu asobanuye ibintu byinshi. Hano ntabwo Bibiliya itesha agaciro abana b'abakobwa, umwana wese ni umwana, ahubwo byari bishatse kuvuga iki? Byari muri Isirayeli iyo bavuga umwana w'umuhungu babaga bavuze agaciro, babaga bavuze icyubahiro, babaga bavuze imbaraga, baba bavuze amaboko, baba bavuze kungura umuryango n'ibindi bitandukanye. Muribuka ko Yesaya hanura Yesu yaravuze ngo duhawe umwana, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, ubutware buzaba ku bitugu bye. Bamuvuzeho ibintu byinshi, nicyo byari bisobanuye umwana w'umuhungu. Nagira ngo mbabwire ko iyo ubana n'abantu b'Imana beza nka Elisa, ntabwo wabura icyo ubakuraho. Hari imigambi myiza Imana ifite ku buzima bwawe. Hari abazagufasha gutera intambwe za ngombwa kugira ngo ugere ku mugambi w'Imana. Nagira ngo mbabwire inkuru nziza mbafitiye. Uruta Elisa ari hano ni Yesu umwana w'Imana. Afite imigambi myiza ku buzima bwawe kandi azakugirira neza. Ariko ukwiye kubana, kumenya inshuti mu bana, abantu baba mu mutima wawe n'abameze bate. Ni biki wimitse mu mutima wawe? Ni bande bagufasha gutera intambwe mu nzira y'agakiza? Uri inshuti na bande? Nugira Imana ugahura na Elisa, uzabona umwana w'umuhungu. Nugira Imana ukaba inshuti na Elisa, bazagufasha gutera intambwe. Ibyo tuzi byose twabyigiye ku bandi. Niyo mpamvu Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ibyo nkwigishije ushaka abantu bo kwizerwa bazabasha kubyigisha abandi, hanyuma nawe ubibigishe. Dukwiye kuba turi abantu bungurana muri ubwo buzima, tukaba hafi y'Imana. Elisa mu mbaraga zikubye kabiri yashoboye guha uyu muryango umwana w'umuhungu. Nagira mbabwire ko imigambi Imana ifite ku buzima bwacu ni uko tubera umugisha amahanga. Itorero ryahawe ubutware, icyo bazakinga mu isi no mu ijuru bazagikingirana, n'icyo bazakingurira nacyo bazagikingurira. Igihe cyose turi mu bushake bw'Imana, turaho Imana ishaka, igihe cyose twuzuye imbaraga z'ubumana, dushobora guhesha umugisha amahanga. Tubasha itorero ryahawe ubutware ni itabaza riri ku gitereko cyaryo, ni umunyu w'isi. Hari igihe umuntu aba mu buzima butaryoshe, mutekereza uyu muryango imyaka bari bamaze batagira umwana. Kubura umwana ni ikigeragezo gikomeye. Murabizi ko sosiyete y'Abanyafurika
ntibarabasha kwakira umuntu utarabona umwana. Baravuga ngo ni umukire ariko ntagira umwana, yarize ariko ntagira umwana, ni arubashwe ariko ntagira umwana. Ukabona kutabona umwana ni ikigeragezo gikomeye muri sosiyete y'Abanyafurika. Bigera igihe n'uwatinze kubona umwana akiheza mu bandi, akumva adafite agaciro nk'abandi kubera ko sosiyete imufata. Nagira mbabwire ko Elisa, hakenewe ba Elisa bashobora gutanga gusenga, bashobora guhesha umugisha abafite ibibazo bitandukanye. Twafashe ikibazo kimwe gusa cyo kutabona umwana, ariko iby'abantu babuze mu buzima ni byinshi. Niyo mpamvu hakenewe ba Elisa. Iby'abantu babuze mu buzima ni byinshi. Abantu benshi bugarijwe n'ubukene, abandi bugarijwe n'inzara, abandi bugarijwe n'ubushomeri, abandi bugarijwe n'ibindi bintu byinshi batarabona mu buzima bwabo. Hakenewe ba Elisa basenga impinduka ikaza. Hakenewe ba Elisa basenga umugisha w'Imana ukaza mu bantu bubaha Imana. Nigeze guhura n'umuntu umwe ambwira ikintu cyankoze ku mutima. Yaravuze ngo rega namwe ngo musigaye nta kigenda. Ngo kera ngo bahura na Elisa akakubwira ngo ejo hazaboneka ibiryo ngo bigahita biboneka. Ngo ariko ngo muravuga gusa ngo mukaturirimbisha tugatura, ariko ngo nta kintu gifadika. Numva nkoze ku mutima kuko yari afite umubabaro mu mutima w'ibibazo afite kandi bitakemutse. Nagira mbabwire ko Imana yifuza abakozi b'Imana buzuye imbaraga z'ubumana, buzuye umwuka wera nka Elisa, buzuye imbaraga zikubye kabiri kugira ngo dutange umusanzu mu gukemura ibibazo. Nagira mbabwire ko ibibazo byose bidakemuka mu buryo bumwe. Hari indwara muganga avura, ariko hari n'izavugwa n'ibiganza by'abantu b'Imana. Kuko Bibiliya ivuga ngo muzarambika ibiganza ku bagwayi bakire, muzirukana abadayimoni. Ntabwo indwara muganga hari ziterwa n'abadayimoni ntiyazishobora. Zikeneye ibiganza by'abakozi b'Imana, abantu bashobora gusenga imyuka mibi igahunga, abantu bakwirukana abadayimoni bigashoboka. Ntabwo ibibazo byose abantu bahura nabyo bikemuka mu buryo bumwe. Hari ibyo mu isi y'umwuka, hari n'ibikemuka mu buryo bw'ubwenge busanzwe. Niyo mpamvu abakozi b'Imana mbakangurira, abantu b'Imana, abantu bose bamenye Imana, kuzura imbaraga z'umwuka wera kugira ngo babashe gutanga umusanzu mu gukemura ibibazo by'abantu b'Imana. Elisa arakenewe muri iyi minsi. Elisa arakenewe kugira ngo imirimo n'ibitangaza bikoreke, imiryango irimo gusenyuka yubakwe, abafite ibikomere mu mutima bomogwe. Ba Elisa barakenewe kugira ngo habe impinduka z'ubumana mu gihe kimeze nka gutya. Nifuza ko dusengana. Birashoboka ko ukurikiye inyigisho, hari ibintu byinshi wabuze mu buzima bwawe. Hari ibintu byinshi utaboneye ibisubizo. Ufite ibibazo birenze iby'uyu muryango wari ufite. Ariko nagira mbabwire ko Imana ifite umugambi. Nucumbikira Yesu mu mutima wawe, ukamuha icumba cyo hejuru, ukamugira uwa mbere muri byose, ukamukundisha umutima wose n'ubwenge n'imbaraga, ukamuha icumbi mu mutima wawe. Muribuka ko Yesu yigeze kuvuga ngo ingunzu zifite imyobo, ibiguruka bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite arambika umusaya. Ese mu mutima wawe, imbere y'uko Imana igusubiriza ibyifuzo, mu mutima wawe Imana ifitemo umwanya? Wabonye aho ucumbikira Yesu? Birashoboka ko ibindi byose bifite umwanya, ariko Yesu yabuze umwanya mu mutima wawe. Ntabwo twashaka ko Imana iduha amahoro tutarashaka Imana itanga amahoro. Ntabwo twashaka ko Imana iduha amafaranga tutarashaka Imana itanga amafaranga. Imana ifite umwanya mu mutima wawe, ni iya mbere. Mu mutima wawe uraruhutse, harimo uburuhukiro, harimo itara, harimo ameza. Ubana n'Imana ku kihe kigero? Nubana n'Imana izakora ibirenze ibyo wakwifuza. Nababwiye ngo uruta Elisa ari hano ni Yesu umwana w'Imana, igihe cyose tumwegereye hazaba impinduka nziza. Reka dusenge. Mwami Yesu Kristo, abakurikije ijambo ryawe harimo benshi bafite ibibazo bitandukanye, bagutegerejeho ibisubizo, bashaka kugirirwa neza nawe. Fasha buri wese nk'uko akwiringiye, imbaraga z'ubumana zikora imirimo ikomeye, wiyubahishe muri byose, mu izina rya Yesu. Amen.